Kuri Kigali Life Official, wowe udukurikiranye ku rubuga rwacu rwa Kigali Life Official ndetse no kuri platform zacu arizo kigalilife.co.rw, kuri Facebook, Twitter, Instagram ndetse na YouTube. Uyu munsi twabazaniye urutonde rw'imodoka zigurishwa ndetse n'izikodeshwa ku giciro cyiza. Ntucikwe n'urutonde rwacu rw'uyu munsi kugira ngo wihahire udahenzwe. Dufite Hyundai Santa Fe yakozwe mu mwaka wa 2006, ifite imyanya irindwi yo kwicaramo, ikoresha esanse, iherereye mu karere ka Gasabo, ikaba ikodeshwa 750,000 ku kwezi n'40,000 ku munsi. Tubafitiye Toyota RAV4 automatic yakozwe 2004, ikaba ikoresha esanse, iherereye Gasabo, igurishwa 8,700,000. Dufite kandi Hyundai Santa Fe 2008, ifite imyanya irindwi yo kwicaramo, ikaba igurishwa 7,300,000. Iri muri condition nziza kandi ifite ibyangombwa byose. Tubafitiye kandi Toyota Hilux Vigo 2016 automatique, iherereye mu karere ka Gasabo, ikaba ikoreshwa diesel, iri kuboneka kuri 50,000,000 z'amanyarwanda. Ibyangombwa byayo biruzuye neza. Hari Toyota Ipsum 2002 automatique, ikoresha esanse, ifite contrôle na insurance bizarangira 2024, AC yayo ikora neza, iri kugurishwa 5,500,000 by'amanyarwanda. Tubafitiye Toyota Highlander ya 2007 automatique, ikoresha esanse, iherereye mu karere ka Kicukiro, igurishwa 15,000,000 z'amanyarwanda. Hari kandi Toyota Corolla hatchback ya 2002, ikaba iri manuel, ikoresha esanse, iherereye mu karere ka Gasabo, iragurishwa 7,500,000 z'amanyarwanda. Toyota Yaris Verso 2002 automatique, ikoresha esanse, iherereye Gasabo, igurishwa 9,000,000 z'amanyarwanda, ibyangombwa byayo bikaba byuzuye neza. Tubafitiye Hyundai Sonata Hybrid ya 2013, transmission yayo ni automatique, iherereye mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Gatenga, ifite contrôle na insurance bizarangira mu kwezi kwa gatanu 2024. Iyi modoka rero ikaba iri muri condition nziza cyane. Ku bakunzi ba Sonata Hybrid, nabashishikariza guhitamo Sonata Hybrid 2013. Infinix 2003, transmission yayo ni automatique, ikoresha esanse, iherereye mu karere ka Gasabo, igurishwa 8,500,000, yujuje ibyangombwa byose. Hari Hyundai Santa Fe SLX ya 2006, ni automatique, iherereye mu karere ka Gasabo, iri muri condition nziza cyane, kuyihitamo ni amahitamo meza, iragurishwa 7,800,000 gusa. Ikaze kuri Kigali Life Official.co.rw, mwihahire neza. Icyitonderwa: ibiciro byose byavuzwe haruguru biganirwaho bitewe n'imodoka washimye. Ni ahanyu rero ngo mwihahire neza kandi mudahenzwe, mubifashijwemo na kigalilife.co.rw.